tugira ubuntu bugeretse ku bundi bwo gukoranira hamwe kuri buri munsi ku bw'izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Nimuhumure bana b'Imana, Yesu Kristo araduhamagara, akaduhamagarira iki? Ubutungane ngo dushobore kwima hamwe nawe mu ngoma ye iziri herezo. Ngaya amasomo adufasha kurwana urugamba rwa roho, duharanira ingoma y'ijuru kuri wa gatandatu tariki 27 Ugushyingo 2021. Isomo ryamenye mu gitabo cy'umuhanuzi Danieli, umutwe wa 7 15 kugeza ku 27. Ngewe Danieli, mutima wanjye wari gushenguka, ayo mabonekerwa yanjye antera ubwoba. Niko kwegera umwe mu bari bahagaze aho, musaba kumbwira ukuri kw'ibyo byose. Nuko arambwira kandi amenyesha n'igisobanuro cyabyo agira ati, ibyo bikoko nyamunini uko ari bine, n'abami bane bazaduka ku isi. Abazahabwa ingoma n'abatagatifu umusumba byose, bakazayitunga iteka ryose ubuziraherezo. Hanyuma nsaba kumenya ukuri kw'icyo gikoko cya kane, cyari gitandukanye n'ibindi byose, cyari giteye ubwoba, kikagira amenyo y'ibyuma n'inzara z'umuringa, kigaconcomera kandi kikajajanga, ibisigaye kikabiribata n'ibinono byacyo. Ubwo mbaza n'ibyerekeye amahembe 10 yari ku mutwe wacyo, ndetse n'irindi hembe ry'amezi 3 ya mbere agahunguka. Iryo hembe rikaba ryari rifite amaso n'umunwa wavugaga ibintu bikomeye, rikanakomera kurusha ayandi. Nakomezaga kwitegereza iryo hembe ryarwanyaga abatagatifu rikabatsinda, kugeza ubwo haje umukambwe akarenganura abatagatifu b'umusumba byose, maze igihe kigeze begurirwa ingoma. Nuko arambwira ati, igikoko cya kane ni ingoma ya kane ku isi izaba itandukanye n'izindi zose. Izaconcomera isi yose, inyukanyuke n'ibirenge byayo, maze irimarime. Naho amahembe uko ari 10, n'abami 10 bazasimburana ku ngoma n'undi uzimikwa nyuma yabo. Azaba atandukanye n'abo bamubanjirije, akazatsinda abo uko ari 3. Azavuga amagambo atatu ku musumba byose, azagirire n'abatagatifu umusumba byose. Azafata umugambi wo guhindura ibihe n'amategeko, abatagatifujwe bazegurirwe mu biganza bye kugira ngo bahamare igihe, ibihe n'inusu y'igihe. Ariko urukiko ruzashyirwaho anyaga ubutegetsi, burimburwe kandi butsiratsizwe kugeza ku ndunduro. Nuko ubutegetsi n'ubwami, kimwe n'ubwamamare bw'ibihugu biri munsi y'ijuru, bizegurirwa umuryango w'abatagatifu b'umusumba byose. Ingoma ye ni ingoma izahoraho iteka, ingoma zose zizamuyoboka zimwumvire. Iryo ni ijambo ry'Imana. Indirimbo idufasha kuzirikana iri somo ni yo mu gitabo cya Danieli umutwe wa 3 umurongo 82 kugeza ku 87. Nimumuririmbe kandi mumurate iteka ryose. Bana b'abantu nimusingize Nyagasani. Isiraheli nimusingize Nyagasani. Bahereza bitambo nimusingize Nyagasani. Bagaragu ba Nyagasani nimusingize Nyagasani. Mutima n'ubwenge by'intungane nimusingize Nyagasani. Ntungane namwe w'umutima wiyoroshya nimusingize Nyagasani. Nimumuririmbe kandi mumurate iteka ryose. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu ivanjili ntagatifu ko yanditswe na Luka umutwe wa 21 umurongo 34 kugeza ku 36. Muri icyo gihe Yesu yabwiraga abigishwa be igihindukira rye. Nuko arababwira ati, mwitonde rero hato imitima yanyu itazatwarwa n'ubusambo n'isingwe n'uducogocogo tw'ubuzima, maze uwo munsi ukazabagwa gitumo, kuko uzatungura abatuye ku isi bose nk'uko umute gufata inyamaswa. Mube maso kandi musenge igihe cyose, kugira ngo muzabone intege zo guhunga ibyo bintu byose bizaza, no kugira ngo muzashobore gutunguka amaso y'Umwana w'umuntu. Iyo ivanjili ntagatifu. Gutunguka amaso y'Umwana w'umuntu, mbega amahirwe. Bakristo bavandimwe, nidukomere kuri Kristo, kuko niwe ufite ingoma y'ukuri kandi ziri herezo. Ingoma ya Kristo, ingoma y'ukuri, ingoma y'urukundo, ubutabera n'amahoro. Mu gusoza iki cyumweru cya nyuma cya liturujiya mu mwaka, aya masomo yagiye agaruka cyane cyane ku ngoma ya Kristo, ingoma ziri herezo. Mu gihe izindi ngoma zose za hano ku isi zagiye ziriduka zirashira, abantu n'ibintu bagashira, ingoma ya Kristo niyo gusa izaramba, niyo gusa ihoraho. Ariko ikibabashe kandi gitangaje, abantu akenshi twikundira ibintu bihita, yaho utihuti nyine byari bihumye, bya bintu biryohera by'akanya gato bikaryohera mu kanwa, ariko byagera munda bigasharira bikarura ababyeyi.
nguko kumara igihe kinini turibwa kandi twaramaze agahe gato twishimisha. Yezu rero muri amasomo y'imperuka yongeye kugaruka atuburira kudaheranwa n'ibyo bihita ngo abari byo tumariramo umwanya wacu wose, igihe cyacu cyose tukakimara muri ibyo bihita, tukaba twatakaza umwanya mu bitagira shinge na rugero, nyamara tukibagirwa icy'ingenzi Yezu Kristo, gukorera ingoma ya Kristo, ingoma iramba. Tugende kuri amasomo atagatifu kirizi umubyeyi wacu yaduteguriye, tujye kuzirikana ku ngingo iryoshye cyane yitwa le detail, uducogocogo tw'ubuzima. Yezu rero muri amasomo akaba agiye kudukebura aturarikira icy'ingenzi. Icy'ingenzi mu buzima bwa hano ku isi ni ugushakashaka no gukorera ingoma y'Imana buri munsi, gukorera ijuru buri munsi. Ngo umunsi umwe hirya kure muri Afurika, ngo abategetsi bakomeye baje kwiyamamaza muri miri y'abashonji kugira ngo batorwe ubundi babategeke. Ndabizi duhise dutekereza iyo miri y'abashonji nk'inzara n'inyota, kubura amafaranga, gukena, ibi bifatika. Ariko muri ako karere hari ikibazo cy'icyaka gikaze, nuko ngo abo bazitwa abayobozi bacyakana kanyota baza nyine mu mihigo yabo bazanye ibisubizo byo gukemura nyine icyo cyaka. Namwe murumva icyari gikurikiyeho usibye nyine kwiyamamaza bagatorwa bakavuga imigambi yabo ku butegetsi. Nuko umukandida wa mbere ati, ngewe muramutse mu ntoya, nta nyota izongera kurangwa muri aka karere, igihe cyose azaba ari ukunywa gusa n'ikimenyimenye. Buri wese nzakora umuyoboro tiyo uva kuri Burarirwa ugahinguka mu nda ye, ku buryo igihe cyose azaba ari kunywa nta nyota azongera kugira. Abaturage amashyi ngo kacikacikaci. Nuko wa kabiri nawe ati, nimuntora ngiye gukemura ikibazo cy'irabi ry'umubiri n'ikimenyimenye nakoresheje udukingirizo dukozwe mu byuma. Ntawe rero uzongera kwandura sida cyangwa abe yatwarinda atateguye. Ntawe uzongera kurya cy'abaguza, nivugeraga kurya icyaha, kuko noneho nyine ibintu bizaba bisobanutse. Udukingirizo tw'ibyuma babyeyi, imbaga yose n'amashyi urufayo bati kacikacikacikaci. Ngaho fora uwato warinde ari cyaka ari kanyota, ari uw'imiyoboro utwo dutiyo mu nda cyangwa ari uwo utwo dukingirizo tw'icyuma. Abaturage rero kubera icyaka n'inyota bari bafite n'inzara birumvikana, bahise batora bombi kuko bari bamaze kumva imihigo yabo, umwe yongereza undi ngo abo nibo bari bakenewe muri ibyo bihe. Nuko ntibareka hari undi wiyamamaza kuko nyine ibibazo byabo byari bihise bisubizwa. Babyeyi muri maso munyumvira ikizavamo abo baturage, imiyoboro y'inzoga mu nda n'udukingirizo tw'ibyuma, ngo ku kibazo bikaba birasubijwe. Bakristo bavandimwe, ngizo za details ari gutubuza twa ducogocogo tw'ubuzima, nk'uko shitani ikora igatwibagiza iby'ingenzi ikaduhugiriza mpaka idushoye mu nzoga, ubusambanyi, itwizeza ibisubizo byihuse ariko bitaramba, bya byishimo bitaramba, kwinezeza, igatwiza kujya gukemura ibibazo twaba dufite. Ikibazo cy'inzara, ikibazo cy'irari, ikibazo cy'inyota. Mukristo rero nyamara ntuzegere wibagirwa ko imbuto y'umugisha yera ku giti cy'umuruho. Imvune, kurya duke twineza, gukora ukavunika, nta gukorera iby'ubusa, aho gusabira twa ducogocogo nyine. Ngira ibonekerwa rya Daniyeli mu isomo rya mbere, ayo mabonekerwa akamushengura, akamutera ubwoba. Ndetse kubera iki? Abantu baheze muri twa detaye umuryango w'Imana, twa ducogocogo tw'ubuzima bya bigirwamana, kurusha uko bakabokise ingoma ya Kristo, ingoma ziri herezo. Ariko Daniyeli agakangura le petit reste, za nkonoke abasigaye bakeya, niba uri musimbizi nanjye niba ni musimbizi, kurushaho gukaza urugamba, birinda kuyoboka cyaka na kanyota, gukomera ku butagatifu ndetse n'ubutorwe bwabo, birinda kohoka mu cogocogo nyine tw'ubuzima, ibishuko, ibikabyo ndetse n'ibikangisho by'umwanzi shitani. Ubwo Daniyeli yagize ati, abazahabwa ingoma ni abatagatifu umusumba byose, bakazayitunga iteka ryose ubuziraherezo. Amen. Gutunga ingoma y'ijuru ubuziraherezo, kubana n'Imana ubuziraherezo, bidusaba gutohoka ku by'isi. Bakristo bavandimwe, indwara igiye kutumara muri iyi minsi, wagize se ngo ni coronavirus, wagize se ngo ni sida, malaria, ebola, izi ndwara birashoboka kuzirinda bigakunda. Ahubwo indwara turwaye kandi itugejeje kure ni ugutamenya icy'ingenzi kiramba. Yezu rero mu ivanjiri mu nyigisho yo kuri ibihe bya nyuma imperuka, akaduhamagara ubushishozi bushingiye ku kuba amaso no guhorana ubutungane. Muri wa muhamagaro rusange appel à la sainteté, la vocation universelle, ubutagatifu nk'ubwo Daniyeli yatubwiye mu isomo rya mbere, gusenga ubutadohoka ubutarambirwa, kugira ngo twegukire Kristo wenyine, Kristo umwami, tukamutegereza igihe azagarukira. Bene uwo nguwo nyine uzabigeraho, numenye icy'ingenzi,
ubwo Yesu yageze ati mwitonde rero hato imitima yanyu itazatwarwa n'ubusambo n'isindwe n'uducogocogo tw'ubuzima maze uwo munsi ukazabagwa gitumo. Amen. Urakoze Yesu kutuburira. Yaba twakuyobokaga wowe mwami w'ukuri, wowe ingoma yawe ziri herezo, kuko ni wowe ingenzi, ni wowe agaciro Yesu mwiza. Naho ibindi byose ce sont des détails, n'uducogocogo tw'ubuzima. Urakoze Yesu kutuburira. Yaba twakuyobokaga wowe mwami w'ukuri, tukabaho cy'ingoma yawe, wowe w'ingenzi w'agaciro. Naho ibindi byose ce sont des détails, n'uducogocogo tw'ubuzima. Aho twihatira kubera ryo gukunda ibintu n'abantu, tukitora abakanyota n'abacyaka ngo bajye gusubiza ibyo byacu dufite, kandi wasanga batumwe na Sekibi, wowe Yesu tukaguta tukakureka, kandi wowe gisubizo cy'ubuzima bwacu. Gusige gisubizo ukiteza ikibazo. Aho niho tugeze Yesu. Babyeyi, murumva aho amatora yacu yerekeza? Wasanga nanjye ndi ku murongo w'abagiye gutora akanyota ndetse na cyaka, ngo hari ibitangaza batwemereye, tukazarinda twisazira, nta n'urwara rwo kwishima tugifite. Kubera iki? Guhera mu ducogocogo tw'ubuzima ibidafite shinge na rugero. Bakristo bavandimwe, kugira ngo twumve neza ubi bw'iyi ndwara yo guhera mu ducogocogo tw'ubuzima, bityo tukibagirwa icy'ingenzi, reka tunyarukire gato mu ishuri rya filozofiya, aho bakunze gutandukanya amagambo abiri, bityo natwe aze kudufasha gukora icy'ingenzi buri munsi kituganisha mu ijuru. Ayo magambo abiri ni aya: la contingence et la nécessité. Igitari ngombwa n'icyangombwa. Et contingent, ce qui est susceptible d'être ou de ne pas être, de se produire ou de ne pas se produire. Et nécessaire alors, ce qui ne peut pas ne pas être. Contingent, n'icyo wabura ubuzima bugakomeza. Urugero, ubuze nk'inzoga mu buzima, nturyamane n'umugore cyangwa n'umugabo, nivugira gutoka ku ngeso mbi z'ubusambanyi, ese udasambanye wapfa, urayo utibye wapfa, utagize ishyari wapfa, utibye mugenzi wawe wapfa. Aha, ngutwo kwa ducogocogo le detail, gutinda muri ayo matiku, ni koko se mubyeyi udakoze icyaha wapfa. Naho lo necessaire, n'icyo wabura ntubeho, icyangombwa, icy'ingenzi, icyo wabura ugapfa. Ku mukristu, iyo ubuze Kristu urapfa, iyo ubuze Imana urapfa. Nivugiraga gupfa kuri roho, kandi nibyo byeze, gupfa uhagaze bitabuze. Ngaho mukristu, ngaho nawe tekereza uyu munsi ikintu wabura ntubeho. Icyo kintu cyitwa icy'ingenzi, icy'agaciro, icy'ibanze, l'essentiel, lo nécessaire, la priorité. Muri make uducogocogo ni nka contingent, ibidafite shinge na rugero, ibyaha bya bindi bitwoshya, bikatwoshya kuko ari migusa, ibikabyo by'abandi byaba ari kwiyamamaza ingoma zo ku isi zifite nyine bya bisubizo bitaramba. Ariko naho lo nécessaire ni ingoma ya Kristu. Iyo noneho ikibabaje tukagenda tuyinusuraho buhoro buhoro, kandi turi abakristu, ndetse yaho no ku bakristu bano twitaba indani, shitani akagenda bahugiriza buhoro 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 muri two twa detaye, bikazarangira imbaga y'Imana ishingiye kwa Sekibi guhigiriza ababyeyi. Iryo ni ryo shuri shitani agiye guturimburiramo kuduhugiriza dale detaye. Ngo umunsi umwe muri tribu imwe, umuryango w'abaturage bari baturiye akarere kamwe, mbese ari nk'umuryango umwe, ariko bakaba baraterekeraga ndetse no kubandwa, ngo kandi bamwe nyine bari abakristu b'indani. Birumvikana nyine abaturage ntibari kure yo muri Afurika, kuko twebwe abanyafurika nyine batubeshyera ngo nitwe tubandwa, ngo nitwe duterekera. Kandi byaba ngo nuko muri uwo muryango haza kwadukamo indwara bita ikimoso, ya ndwara ifatira bene hano. Nuko rero aho kugira ngo iyo ndwara ikire, buri mu mambure wa famiye ufite ikimoso nyine yagombaga kwirasaga. Umupfumu rero wakoraga icyo kiraka cyo kubarasaga mu gatuza hejuru y'umutima, yasabaga ko buri muntu arasaga amuzanira ihene y'ibara ry'umweru gusa. Igihe rero kimwe cyaje kugera, ubukene bwibasira iyo tribu, ya hene buri mu mambure ntiyabakiyibona, kandi indwara y'ikimoso ikomeza kwibasira nyine abo baturage. Nuko wa mupfumu abonye ntacyo akiri gutora, ahindura umufuno, yizeza umukuru w'umuryango w'iyo tribu ko agiye kujya bavurira ubusa, kuvurirwa ubusa ababyeyi. Ibya ya hene bakabyihorera ngo kugira ngo arwane ku buzima bw'abanyamuryango, abo ikimoso kigeze kure. Nuko wa muyobozi koko nk'ikimenyetso, nyuma y'uko bamurasaze nta hene atanze, n'abandi bakuru b'umuryango bose wa mupfumu arabarasaga nta hene batanze. Nuko ya tribu bakurikije impanuro za pater familiaris wabo,
umukuru w'umuryango bose na cya kimoso cyari kibarembeje barabarasaga nta hene batanze kandi byari bigoye kuyibona ibyishimo byose muri iyo tribi kuko nyine indwara y'ikimoso bayitsiritse nyamara ababyeyi akayamvuga igira iti iby'abapfu biribwa n'abapfumu nibyo koko nubwo wamupfumu nta hene nimwe yongeye kubona yewe nta n'ifaranga yongeye kubona ariko yakoreye ibyubahiro n'amashema n'ikuzo byinshi kuko nyine niwe wari ufite ijambo muri ako karere ku bantu bose nyine bari aho ngaho abikesha iyo ndwara y'ikimoso kuko nyine yahoranaga urwembe mu ntoki arasaga ikimoso cyakora icyaje gukurikira iyo ntwaro y'urwembe ni uko nyuma y'igihe kirekire haje kwaduka indwara y'amashitani muri iyo tribu ku bantu bose ubu urwembe rwageze mu gatuza bamwe batangiye kwiruka bamwe batoragura amashashi abandi bakagenda basakuza inzira yose ariko abarembye cyane bashiriye indani nabo ibizimu byafashe buduma bagakora bucece abo rero nabo hose ku ngeso mbi z'ubusambanyi ubusambanyi bukabije ubusambo bukabije muri iyo karitsiye ubusinzi bukabije muri iyo karitsiye mbese bitoreye twa tugabo kanyota ndetse na cyaka abandi amacakubiri n'umwiryane birabamaze ubwumvikane buba buke amahoro aba make bagenda intatane nguko kwa mupfumu wari utumwe na shitani yahiguye umuhigo we ubutumwa bwaraburangiza kandi bucamo neza yaje gusozaho umugambi wa rwa rwembe nubwo nta hene batanze ariko batanze roho zabo gutamba roho ikuzimu pateri familiaris muyobozi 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 uko niko ushora umuryango w'abana b'Imana ukawuyoborera ikuzimu mu bapfumu guterekera no kuvandwa uburyo bwa kijyambere uwelo martire vraiment kuba umumaritiri umugabo cyangwa umuhamya wa Kristo ntabwo ari ukurega gatuza ngo bakubite mu rwembe ngo mene amaraso wo hejuru y'ikimoso ngo amaraso yanjye ameneke mu gatuza ngo nanjye mporwe Imana murarondeza ubumaritiri ariko ntabwo muzoronka kuri ubwo buryo ahubwo buryo ubumaritiri ni ijambo rimwe ni ukuri ni ukuvuguruza nyine bitari ukuri kuvuguruza ibinyoma uwo ni bo bumaritiri kandi tuzi ko la verite est une ukuri ni kumwe ni Yesu Kristo niwe kuri koko nibyo ukora koko ari ukurwana ku kuri kwa Yesu icy'ingenzi ukaba wakimenye ingoma y'Imana iri hafi ariko niba ubaye nyamugiyo bigiye la naivote ukoka muri izo za detayi uducogocogo tw'ubuzima ngo ni ukurangiza ibyifuzo by'umubiri ukorera kuri baranyica ubwoba sinakubwira ngo hari ibibazo ugiye gukemura icyakana bakanyota ukabumvira wayobye inzira uri kurenga inzira uvuga ngo ni uburenganzira kandi warenze inzira kera ngiryo ishuri tugomba gucamo twese abakristo bavandimwe kurwana urugamba rwa roho ku martiri wa Yesu uzacunge ari hepfo ari no haruguru mu bihugu byose aho uzanyura hose nta na rimwe shitani ishobora kugira abakristo impuhwe ngo ngiye kubadohorera ngo ibyo mwaguraga ibyo mwishyuraga ngo byose mbibakuriyeho ngiye kubahera ubusa wose azaba ari Yesu wemeye kutwitangira ku musaraba kugira ngo ducungure abe incungu yacu rachete Yesu yaratugurubuye ngo we Yesu w'ingenzi w'agaciro ngo we Yesu Kristo umwami Yesu Kristo umwana w'Imana umwami w'ukuri uwo ingoma yawe iziri herezo turagusabye ngo natwe abanyabyaha twebwe twatwanduye uducogocogo tw'ubuzima kubera iyi si dutuye uduhe kugaruka mu nzira yawe uvana bwangu tukubera abahamya koko imbere y'abapfumu imbere y'abakanyota yabacyaka imbere y'abagira nabi bityo natwe tuzagira uruhare mu ngoma yawe iziri herezo amen utwumve Yesu umwami w'amahoro amen mwese Imana ibahe umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen Padre Masumbuko la Ladislas wa Diocese ya Cyangugu wowe mukiro wanjye Yesu.